Hari umubyeyi uri gutaka yuko umugabo yamuteye inda padiri akaba agiye kumusezeranya atamuhaye indezo y'umwana byatewe nyine n'uriya mugore ushaka indezo kubera ko umugabo ari gusezerana njye uko mbyumva nk'uko ari kuvuga ngo yamwemereye 250 yayamuha kandi ikindi niba mu murenge yarasezeranye ubundi ibi ngibi byari gukemukira ku murenge niba rero byarakemutse akemera yuko yatanga iyo ndezo y'umwana nayimuhe noneho nawe asezerane n'uriya mugabo usibye yuko nyine kuri iki gihe umuntu asezerana n'uwo ashaka n'uwo akunze ariko igihe babyaranye ko mbibona numva yafasha wa mwana ariko isezerano umuntu asezerana n'uwo ashaka asezerana n'uwo akunze si ngombwa rero ngo asezerane n'uriya ngo nuko babyaranye ahubwo abana nibo bagomba guha agaciro.